murakaza neza kumenya CCTV, ikaza kumenya CCTV muri kumwe n'umuvandimwe Francis Xavier Twizeyimana wifuriza ishya n'ihirwe. Hakanya rero tugiye kureba hamwe uburyo umuntu yabona amanota y'ikizamini, kuzuko amanota y'ikizamini cya yasohotse, ikizamini cya rebo. Hakanya rero uburyo busigaye bukoreshwa bwizewe. Hari uburyo bwo kureba umuntu umwe umwe kuri umwe, ariko hari n'uburyo bwo kureba abantu benshi icyarimwe. Reka rero tubanze kureba uburyo warebera ikigo cyose amanota abanyeshuri bagize biciye muri akaunti y'umuyobozi w'ikigo. Kugira ngo ubone amanota rero y'abanyeshuri bose y'ikigo cyose cyangwa y'amafaranga abanyeshuri bose muri ishuri wari ufite barangije mu wa gatatu, yaba mu wa gatandatu cyangwa muri P6, kugira ngo barebe uca muri system bita SDMS, ukajya ku rubuga rwa www.sdms.gov.rw, ukinjira muri akaunti y'umuyobozi w'ikigo cyangwa umwayiti. Ariko ku mwayiti ntabwo unuza akatabu karimo amanota bagashyizemo, bashyize muri konti y'umuyobozi w'ikigo, handi twa kiriya amakapitesheni niho bashyizemo cyangwa dusushiriza. Reka rero turebe uburyo wakwinjiramo. Tumaze kwinjiramo urashyiramo username na password. Nyuma yo gushyiramo username na password winjiremo, ukinjiramo muri akaunti y'umuyobozi w'ikigo urabona ko hari dashboard academic, ariko hari akandi ka tabu bashyizeho bita national exam, dukunda kugakoreramo tususha, ni naho harimo amanota y'ikigo cyose. Aya manota rero kugira ngo turebe, turaklika kuri national exam, tuklikeho ifunguke. Urabona harimo dashboard register candidate, ni igihe ugiye kwandika abanyeshuri bashyashya, ariko twebwe turaza kuri aka kanditseho exam marks. Tugaklikeho kuri exam marks, niturangiza tuze duhitemo combination cyangwa yenda uhitemo na diversity, ni ordinary, ni primary, ni TVET, ni cyangwa ni TTC. Igihe amanota azaba yasohotse uhitemo kwa ko dufite ordinary, ndakiga kuri ordinary. Nyuma yo kwiga kuri ordinary ahita haza select combination, ndahitamo ngo ni tronkome cyangwa section runaka. Urabona ko harimo ordinary, niyo nahisemo, ndahita igira kuriya igire. Nishaka ni muri P6 ndakiga kuri primary, nzi hano muri primary naho hahita hazamo ibijyanye na primary nyine, ndaterwa na section fit. Niba ya diversity nabyo nakiga ukagira iseti, ni ukongera ugasana ubikora ubusi biba byarwanditsemo ukaba wakandikamo ibindi. Urabona ko nashyiramo diversity, ariko diversity ntabwo amanota arasohoka. Reka dushyiremo wenda ordinary yasohotse, tukitemo combination ordinary cyangwa duhitemo EMC cyangwa literature bitewe n'icyo wita nawe ufite. Urabona ko ni ordinary ifite, niyo uhitamo. Ndagira nkirika hano kuri show result, nkirika kuri show result irahita inyereka liste y'amanota abanyeshuri ko bagiye bagira amanota uko akurikiranye, umwe umwe by one. Urabona ko harahita bayizana abo bakurikije ko barimo. Urabona ko ahangaha dufite ntuza amaliste intuza ngenda ngira nexte ngira nexte ngenda ndeba uko batsigiye batsinda gutyo. Ubu ni bwo buryo turi buribonemo amanota y'ishuri ryose. Gusa ariko ntabwo barashyiramo uburyo wayidawunilodinga, ni ukuvuga ngo hano naho uwemeye kureba details za buri munyeshuri. Urabona ko ntabwo barabinoza neza, ariko baraza kubinoza neza, bashyiremo n'uburyo twaze imprint. Uprint result slip rero printing result slip za kariya, uhitemo index number y'umunyeshuri ushaka gukorera report result slip yiwe, ube wayigira gute wayi bisevinga. Ni uburyo uzajya uhitemo niba ufite mu mufite primaire, ariko twebwe nta primaire tugira, niyo mpamvu ruza na select combination nta irimo, nta primaire tugira all level. Bakitaho nkaza nkahitamo ordinary level, niyo nkagira show result, nkahita mbona list amanota yose. Tekinike nakoresha niba ashaka kugira ngo nyerekane cyangwa nyafishe, nakora screenshot, nibwo buryo nshobora gukoreshamo nkabasha kubona liste, amazina, candidate name, candidate code, agenda, examination na aggregate na mention cyangwa pass cyangwa fail, nzahita mbibona hano. Noneho ngiye mbe nakora tekinika kugira ngo mbone liste yanjye, nshobora guhita nkora screenshot y'aka kantu nkayikomeza n'utwe akora dupaje kamwe kari igihe kariho abantu 10, urabona ngenda ugira next kugira ngo ngende fata buri kantu kose ngenda ndeba. Ntabwo barashyira wenda uburyo twayidawunilodinga tukayishyira muri Excel, ntabwo irajyaho.
ariko nubwo uburyo turimo kubona amanota y'abanyeshuri bose mu kigo uko ameze. Tuca muri academic, sorry, muri SDMS tukinjira muri akawunti y'umuyobozi w'ikigo, niho kano kantu kagaragaramo. Gusa mu zindi akawunti zabo ya IT cyangwa akawunti mutuye ushobora gusanga muri IT ho nta karimo, ni ukuvuga ngo kari muri konti y'umuyobozi w'ikigo niho turebera amanota. Nubwo uburyo turimo kurebamo amanota ikizamini cya leta uko abantu bajya batsinda barushanwa mu ishuri cyangwa umubare wabo uko banganaga. Murakoze, murakarama, mukomeze kugubwa neza. Mwari kumwe n'umuvandimwe Francis Xavier Twizeyimana, bifuza ishya n'ihirwe muri byose.